Yannick Mukunzi umwe mu bakinnyi b'umupira w'amaguru wari warahuguje abakobwa benshi kuva akiri umusore bitewe n'uburanga abandi bakamukundira uko yitwara mu kibuga bamwe bikabarenga harimo n'uyu wigeze kwifuza kumukoraho gusa bikarangira guha igihumure nyuma yo kumubona Yannick Mukunzi yaje guhura n'iribagiza Joy umukobwa mwiza ariko abanza kumuhisha ko ari umukinnyi bitewe n'uko muri icyo gihe abantu benshi abakinnyi bafataga nk'abantu batarabo kwizerwa ahubwo nge namuhishaga ko ndo umukinnyi Joy akimara kumenya ko Yannick ari umukinnyi yagowe no kwakira uburyo uyu musore akundwa n'abafana benshi by'umwihariko abigitsina gore tugitangira gukundana byari biguranye cyane kuko nabwo yabyakiraga neza narabimwigishije nyine ndabimwumvise Joy yakomeje kumuba hafi ndetse akagaragara no ku kibuga yaje kumushyigikira okay, nago muri kintu cyane by'umupira muri kirabijyanye n'umugabo wanjye gusa